nkutepe yabaye n'urupfu uramubwira uti urangu rero niwe narinje kureba ngo nkujyane kuko ari wo ukurikira kuri lisiti. Nuko umutipe ati reka ndebe harabaho koko asanga niwe ubanza kuri lisiti. Nuko arubwira ati umva rero shahu uretse kuntwara rwose ahubwo reka manje ngutekere nkuzimanire. Rupfu ruti nta kibazo kabisa n'ubundi nari mfite inzara. Nuko arabizimanira ariko aruha n'ibyo kunywa yashyizemo imiti isinziriza. Nuko urupfu ruranywa rurangije rurasinzira. Nuko ahita afata ya lisiti ahita yisiba ku mwanya wa mbere yishyira ku mwanya wa nyuma. Nuko kitigeze urupfu rurakanguka aravuga ati umva rero shahu uri umuntu mwiza rwose ubu ngubu nyine ntabwo ndi buguhereho ahubwo ndahera ku wa nyuma kuko wowe wangiriye neza ubwo nzaba nkugeraho ikindi gihe.